hamwe na Gorilla Games reka turebe by'ikipe ya Runda Vision FC ikipe ishingiye cyane ko n'abakobwa bavuka mu gace ka Runda birumvikana neza ni mu karere ka Kamonyi abana b'abakobwa iyo babona ubona ko bamaze kugira bimwe bamenya mu mpira w'amaguru igitekerezo cyo kugira ngo ikipe ishingwe byaturutse ku bari n'abategarugori basanzwe baba muri ruhago bagira igitekerezo cyo kuba bafata abana bakajya bituriza ku kibuga cya Runda bakabifatanya no kwiga nyuma yaho baje kubona ko ari ibintu bishoboka ko aba bana nabo bakorerwa ikipe ndetse bakabana shakirwa ibikoresho by'ibanze Yannick Mukunzi mu kikipe y'igihugu Amavubi na Sandviken Zaef mu gihugu cya Suède ndetse na mugenzi w'inshuti bakinanya mu ikipe ya APR Mumbi Bernabe baje kugirana ibiganiro n'abatangije ikipe bavuga ko babashakira inkunga hanze aba bagabo babiri baba mu gihugu cya Suède baje kondira ikipe ibikoresho birimo imyenda icyiciro cya mbere cy'iyo myenda bacyakiriye kuri wa gatandatu ku kibuga cya Kamonyi ikipe y'abakobwa imyenda bakiriye irimo umwenda wo hanze n'uwo mu rugo ni imyenda ubona ko ari myiza cyane ifite karite ni imipira n'amakabutura y'umukara hose ndetse n'indi yose hasi no hejuru ari umweru iyi kipe y'abakobwa 26 izabone icyiciro cya kabiri kindi myenda mu kwezi kwa 9 uyu mwaka nkuko Kaitesi EJD umwe mu bagize igitekerezo cyo kuzushinga ikipe yabisobanuriye BTN TV ikipe imaze ndi gitoriza hari ya ku kibuga cya Gihara abana twa tumeze iminsi dutegura kuko twabonaga ko hari abana b'abakobwa ndetse n'abahungu turavuga tuti se washyiramo imbaraga abana bakazamura urwego ndetse bakanashyigikirwa ni nayo mpamvu uyu munsi mubona turi hano kuri icyo kibuga kugira ngo twerekane ibikorwa twatangiye bari muri yenji imyaka 15 kugera kuri 17 ndetse hari n'abafite batatu bafite imyaka 14 n'abandi bana bari hasi kuko dufite abahungu bafite imyaka 13 kugera kuri 16 n'abakobwa bafite imyaka 15 kugera kuri 17 ndetse n'abandi bana bakeya bagera kuri batatu bafite imyaka hasi 13 igitekerezo cy'abakoci bishyize hamwe hano ku Ruyenzi ariko cyane cyane bari Gihara batangiza abana babakipa mu buryo bwo kubabuza uburangare mu buryo bwo kubasubiza mu mashuri kuko hari n'abandi abana bari baravuye mu mashuri noneho batangira kubakoresha imyitozo bakina umupira w'amaguru kugira ngo babana bataye amashuri kugira ngo bongere basubizwe mu mashuri kugeza ubu ngubu tumaze gusubiza abana bagera kuri 6 mu ishuri kandi ubona ko batangiye kugira gukina umupira neza kandi babikunze kuri uyu munsi by'umwihariko ngira ngo nabwo mwamuritse ibikoresho imyenda ubwo bufatanye buteye gute ndabahaye buzagumaho bimeze gute urebye ni igitekerezo cyavuye kuri umurinzi Bernabe na Yannicke aho Mukunzi aho bafitanye umubano n'ikipe y'abakobwa yo muri Suwede bakaba yuko mu Rwanda hari abana b'abakobwa bakina umupira ariko rimwe na rimwe batabona ibikoresho iyo kipe rero yiyemeza kuzajya ibitera inkunga y'ibikoresho cyane cyane imyambaro icyiciro cya mbere rero ni iki ngiki bazanye imyenda 36 ariko mu kwa 9 bazazana indi myenda ndetse n'ibikoresho kuko bazaza kureba ikipe ndetse no gutembera u Rwanda hanyuma bakatuzanira indi nkunga kuko batwemera inkunga y'imyenda ijana 50 n'ibindi bikoresho tutazwa mu uko bingana gusa icy'ingenzi ni uko bagize umutima wo gutekereza ko hari umwana w'umunyarwanda akazi ushobora gukina umupira kandi akabona n'icyo gikoresho ibyo rero kuba twarabaganije ko dufite abana bo bakumva ko bagomba kubashakira inkunga twebwe twumvise ko hari abakinnyi bafite ubunararibonye babashe kujya gukina mu bindi bihugu hanze ariko batekereza yuko hari n'umwana w'umunyarwanda wakina umupira ibyo rero niyo ntangiriro bakoze yo kudushakira iyi nkunga y'imyenda niyo mpamvu mubona twambaye iyi myenda ituruka muri Suwede Shimimana Placide umunyamabanga mukuru w'ikipe ya Runda Vision FC
avuga ko gahunda bihaye yo gufasha abana b'abakobwa gukina umupira bitanga umusaruro maginga yabatangiye kugira abana ari makipe bityo kuri ubu bagomba kuyandikisha muri Ferwafa ku buryo mu myaka itarenze ibiri iri imbere ikipe izaba iri mu cyiciro yaheramo igana mu cyiciro cya mbere kandi ko bazakomeza kubifatanya no gukangurira abana kugira imico myiza irimo kwirinda ibiyobyabwenge gukunda ishuri no kwirinda inda zitateganyijwe Nyo koko no kipe yacu rundo vije ne kipe imaze igihe ariko ntabwo kubaje byari bimeze ahubwo tugeranyije neza twasanaga dukiri abana kuko niba tumaze igihe twadufite abakinnyi barenga mu 10 babarizwa mu makipe kandi banyuze muri bano bana bacu byatubabazaga cyane Nuba twakinaga bakadatugakina kubera event runaka ihari timo turarwanya ibyo bwenge timo turarwanya inda zitateganyijwe ariko nyamara kugiye cyane n'umusaruro ntitubone ahubwo babana bigaragaje andi ma ekipe akaza akabatwara nk'ubwo nk'urugero muri Rayon Sports dufite umukinnyi ukomeye kandi unahembwa ariko mu by'ukuri ko twebwe ntabwo twanditse twebwe nta kintu tubibonaho kandi twe twamureze ugiye muri rugende dufite abakinnyi benshi cyane ariko aho hose nta namwe babarizwa babarizwa muri rugende ariko nyamara ni abacu ibyo rero nibyo nk'ababyeyi b'abana ndetse n'abantu tureberera iterambere ry'umwana w'umukobwa cyane cyane